sharo musharo mu bwoko bw'imana ndabara mu kije mu izina rya yesu christ umwami wacu uyu ni wa mwanya w'ikiganiro b'amaso jowundi wabashyikiriza icyo kiganiro nitwa abeli mboni tugiye kubandanya turaba amajambo y'imana atubwira ukuntu aburahamu yadunze umusozi agiye atwaye umwana wiwe isaka umwana wiwe akunda umwana w'ikinege imana yari yamusabye ko atwara umwana wiwe kugira ngo imugeze ara yabe yuko amukunda ndagira ngo nkurarike nkubwira yuko turi ko turitegura kugira ngo umunsi w'ejo tuze twinjire mu bihe byo kuyaga n'imana ibihe byo kuganira n'imana tuyiganirize ndagira ngo ndarike aho umuntu wese umunywanyi wa bamaso muri iyi gurupe mwese aho ujyaho buri hose twese waba uri mu bihugu bitandukanye waba uri mu mashanyarazi atandukanye aho uri hose twese tuze duhurikire ku isengesho rimwe ryo gusenga tuzoje ku gicaniro maze tujye kuyaga nuhoraho hareruya yesu kirisito arakunda abamugendera yesu kirisita arakunda abajya kumuramutsa yesu kirisita arakunda abajya kumuyagisha nuko rero nawe witegure kugira ngo tuzogende kuganiriza umwami Imana tugiye kuraba amajambo atwereka ukuntu Aburahamu hamwe uwo musozi umusozi Moriya dusome duhereye ku murongo wa gatanu nuko Aburahamu abwira iyo mikangara y'iwati nimusigarane iyi ndogoba hano twe n'uyu mwana tugiye hariya gusenga turaheza tugaruke mwene data ntiwitegure kugira ngo tuze tuduge uwo musozi maze uzuhitane uwo muri kumwe niwo buri umugabo ukaba ufite umukenyezi uramutwara niwaba uri umukanyerezi ko uri kumwe n'umugabo murazo jana niba uri kumwe n'umwana murazo jana maze twese tuze tugende imbere z'imana muri iri sengesho zose twese ze duhurikire hamwe maze tugendere Umwami Imana hareruya ku murongo wa gatandatu aburahamu yabira inkwi zo kose ikimazi azikorera isaka umwana wiwe nawe yitwarira umuriro n'imbuga ita uko bombi barajyana mwene data wabire inkwi maze wabire na wa muriro ni ukuvuga ngo inkwi ni imitwaro ujya butwaye imbere z’Imana. ujye ugenda utwaye imitwaro yawe yose yesu kirisita bavuga ati ni mubizane nimuze kuri jm wese abarushe n'abaremerewe ndabaruhura iyo mitwaro yose ureke kugenda uyikoreye ndagusaba kugira ngo yose hose uzoyitware hanyuma uyiture imbere y'umwami wacu yesu kirisito hanyuma rero umuriro nawo ni amasengesho tuzoba turi ko turasenga tuzonja ku gicaniro mwene dhatanda akubwira ngo nimwitegure tujye ku gicaniro ku murongo w'indwi isakabazase aburahamu ati mbega da aramwitaba ati niki nka mwana wanje ati mbega umuriro ni inkwi kwa rigibi none umuhagazi w'intama uri hehe wo gutanga ku kimazico kose wa aburahamu aramwishyura ati erega mwana nje imana niyo iri bwironkire umwagazi w'ikimazi cyo kosa nuko bombi barajyana muri icyo gihe yesu christian yari bwaze kudupfira ku musaraba yesu christian yari bwaze kutubambirwa igorogota ariko uno munsi imana yacu yaramaze gutanga ikimazi cyayo kubera yuko yesu christian yari amaze kutwitangira ikaruvati igorogota ikimazi cyo amaze gutangwa igisigaye no gutanga umutima wawe mwene data ni ukuvuga ngo ujyane umutima wawe wose n'ubugingo bwabo bwose n'inkomezaza zawe zose n'ibyumviro byabo byose ibyo ukeneye byose ibyo wipfuza byose uzi ubihe Yesu ku murongo w'icyenda bashyika ahantu imana yamubariye aburahamu ahubaka igicaniro akinyuranya ko zankwi abuha isaka umwana wiwe amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi bamaze gushyikaho ahantu aburahamu ahubaka igicaniro ndagira ngo witegure kugira ngo ku munsi w'imana tuze twubake igicaniro hanyuma rero uduhireho imitwaro yawe yose uduhire ku mutima wabo wose tuzajya ku gicaniro maze tuganirize imana yacu kuri icyo gicaniro cy'umuriro tuzojya ku masengesho maze dusenga imana ku murongo w'icumi aburahamu atuma ukuboko yabira yambugita ngo akerere umwana wiwe maze umumara w’uhoraho, amuhamagara ari mu ijuru atewe aburahamu aburahamu aritaba atisabwe aramubarira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu ntugire icyo umugira kuko noneho menye ko wubaha imana kuko utanyumye umwana wawe kandi ari kinege imana yacu iragomba kutugeza iragomba kuraba yuko tuyikunda imana yacu iragomba kuraba yuko dufise umutima wo kuyishaka ndagira ngo nkubwire ngo uza ugenda utwaye imitwaro yabo yose uza ugenda utwaye ibiri mu mutima wabo byose muri iri senge ejo ku munsi w'ejo tuzi wate uko turasenga imana izora waba afite umutima utimutunganye w'umutima wejejwe ku murongo wa cumi na kane haravuga ngo aburahamu yita aho hantu yehova yire nk'uko bivugwa na bugingo n'ubu bati ku musozi w'uhoraho niho bironkeka bene data ku musozi w'uhoraho niho bironyeka aburahamu yagaruriwe isaka nk'uzutse mu bapfuye kubera yuko haciye haboneka ikimazi cy'umwakazi w'intama intama yaciye ibonekana kugira ngo ibe ariyo itangwa ku kimazi mu gishingo cya isaka nawe mwene data ndakuraritse kugira ngo nze tudugane kuri uwo musozi ejo tuzaduka ku musozi w'imana ndararitse mwese abantu mwese kugira ngo tuze tugende kugendera imana imana yacu iragomba kumva ibiganiro byacu imana yacu iragomba kumva ibiganiro byo muri gurupe b'amaso muyiganirize muyibwire ibyanyu byose ni muri ya masaye mu rukerere kugira ngo tuze tuganiriza imana imana yacu iragomba kumva ibiganiro byacu tuyibwira hareruya kurangiza amajambo y'imana ari muri za buriya mirongo ibiri na kane ku murongo wa gatatu haravuga ngo ninda zo duga umusozi w'uhoraho ninda zo hagarara ahera hiwe n'ufi se amaboko akeye n'umutima utanduye atigeze kwerekeza umushaha wiwe ku byo ukubesha ntarahire ibinyoma uwo ni we azohabwa umugisha nuhoraho bene data mukujya imbere nzimana uzwende wiyageje uzugende wihanye ububeshi uzugende wihanye icyaha cyose uzigende wihanye uburyarya uzugende wihanye ikintu cyose udujya imbere y'imana witunganije kuko imana ikunda abaciye bugufi kandi imana ikunda abiyejeje kuko tuzi neza yuko utejejwe adashobora kubona imana ndagira ngo muri kano kanya wiyeze tujye gusenga rino sengesho ryo kugira ngo twiyeze hanyuma umunsi w'ejo twese nze tugende kuyagana imana twiyejeje uce bugufi maze twege mu maraso ya yesu mwami imana yacu ndagushimiye mwami yuko umaze kutubwira amajambo yo kuduteguza kugira ngo twitegure maze kugira ngo ku munsi w'ejo duzoge ku gicaniro ndasengeye mwami uwo ari we wese kugira ngo yoge mu maraso ya yesu mwami wacu Yesu atwoza dutunganye kugira ngo ku munsi w'ejo tuzoduge umusozi w'imana twiyejeje dutunganye uwo ari we wese aho ari hose yongeye kwicara yiteguye urakoze wishimirwe ni mu izina rya yesu kirisito umwami wacu amen